Twahaye ikaze inshuti za Rinda Ubuzima Family. Uyu mwanya tugiye kuganira ku buryo twakwifashisha mu kugabanya ibiro no kubiringaniza, cyane cyane turavuga no kugabanya ingano y'inda. Nabyo bibaho kandi birashoboka, kuko mu gitabo cyitwa Health Juices page ya 298 baratwandikiye ngo umugabo ufite inda ingana na santimetero 106 ndetse umugore akaba afite santimetero 85 bombi baba bafite umwaku mwinshi wo kurwara indwara zibasira umutima. Ubwo ni umutima ubwawo ukarwara ndetse na hypertension cyangwa se umuvuduko ukabije w'amaraso. Ubwo rero urumva ko inda ni ikibazo, umubyibuho ukabije wo ni ikibazo, bisanzwe bizwi. Tugiye kuganira rero ku buryo umuntu ashobora kuringaniza ibiro. Ubundi inda nini iterwa n'uruhurirane rw'ibintu bikurikira byanditse muri icyo gitabo, n'ubundi page 180 ni ibinure bihirunze kunda. Ikindi twavuga amazi cyangwa se ibizi, nabyo bihirunze. Icya gatatu ni imyuka myinshi mu mara, intestinal gases. Icya kane ni ugukweduka kw'imihore igize uruhu rwo kunda. Urwo ruhurirane ruhita rutuma inda ishobora kuba nini. Ibyo uko ari bine bishobora kuba uruhurirane, hanyuma inda ikaba nini. Hano hari inama z'icyo wakora mu gihe umuntu ashaka kugabanya inda. Handitswe ko gukora siporo, ariko cyane cyane izibasira izijyanirana n'igice cyo kunda byagufasha. Cya kabiri ni imirire isohora imyanda mu mubiri. Imirire isohora imyanda mu mubiri. Ibyo ni ibintu biba bisaba amasomo menshi no kwiga. Ntabwo ari ibintu umuntu yicara hariya akajya avuga ngo nshaka kugabanya ibi, nshaka kuba gutya gusa. Ahubwo biba bisaba ngo umuntu anafate ikaramu amenye ngo seleri isohora imyanda mu mubiri cyane, kuko ituma umuntu yihagarika. Persile bikabuka, watermelon bikabuka. Ibyo bituma impyiko zikora neza, ibyo bituma umwijima usohora wividura. Ibyo ni ibiribwa biba bisohora imyanda mu mubiri. Icya gatatu ni ukumenya imirire yoroshya amara, hanyuma umuntu ntagire constipation na rimwe, kandi ntazarware hemorroide, bityo imyanda myinshi ntigisirikira mu mubiri we. Hanyuma nuko cya gatatu ni imirire itwika ibinure. Ibyo ni ibintu bine umuntu ushaka kugabanya inda agomba kwitaho. Noneho nyuma y'ibyo hari ibyo dushobora kwitaho kandi tugakora bikaba byatugirira umumaro. Icya mbere ni ipapayi n'inanasi. Ipapayi n'inanasi bizwiho kwirukana imyanda mu mara, byirukana imyanda mu mara kandi bikoroshya amara nyine. Kandi twabonye ko ibyo bintu ari byo biri mu bikenewe kugira ngo yanda igabanuke. Niyo mpamvu ababikoresha neza batagira imyanda myinshi mu mara ndetse ngo barware constipation na hemorrhoide. Ikindi ni icyayi cya hibiscus cyangwa se hibiscus. Ni icyayi cyiza cyera ku ndabyo kigatukura, ndetse ishyizemo ikiryoshya kiraryoha, kiba kirimo akantu kameze nk'akunyunyu. Ibyo rero ni ubwiza bw'icyo cyayi. Iki cyayi gifite umwihariko wo gutwika ibinure, kikavura hypertension, umuvuduko ukabije w'amaraso mu mitsi, kigabanya ibiro bitewe n'ibyo bita polyphenols, zirimo zibuza amavuta menshi n'amasukari kwirundira mu mubiri. Icyo ni cya cyayi cya hibiscus. Iyo rero iyo umuntu akinyoye amaze kurya ibyo kurya by'umugoroba, haranditse ngo ntabwo gituma umuntu aganzwa n'isukari iri mu byo kurya umuntu amaze kurya. Wabisoma kuri page 306 cya gitabo cyitwa Healthy Juices. Iki cyayi kandi kirinda imitsi ngo itangizwa n'urugimbu umuntu yariye rwagiye rukirunda, rujya rugenda rukirundira mu mitsi. Iki cyayi kiragenda kikagabanya rwa rugimbu, kirinda stress zatewe n'umuvuduko ukabije w'amaraso. Nyuma y'ibyumweru 6 abantu bahabwa udukombe 3 tw'iki cyayi ku munsi, byagaragaye ko umuvuduko w'amaraso wagiye kuri gahunda. Wabisoma kuri page ya 86. Iki cyayi rero urumva ko nigifatanya na ya papayi na ya nanasi biri buze kutugirira umumaro. Kandi iki cyayi cyonyine ushobora kuvangamo n'utundi tuntu twagifasha. Urugero, washyiramo ikiryoshya, wavanga wenda se na mante, washyiramo akadimu gakeya, hanyuma ukabonye icyayi kandi kiryoshye. Dore uko tugiye kuvanga iyi mvange. Rero urafata ipapayi ihase ikase mu duce dutoya, ugereranya udukombe 2 cyangwa se amagarama 140
5 noneho urongera ufate 1/2 cy'agakombe k'umutobe w'inanasi uragereranya urebe byibura mililitiro 125 noneho uraba ufite na 1/2 cy'agakombe k'icyayi cya hibiscus cya cyayi kimwe gitukura byibura ugereranye ni mililitiro 125 ushyire muri blender nurangiza usye binoge byivange neza ujye ubikoresha 4 mu cyumweru cyangwa uhitemo iminsi 2 byibura mu cyumweru ubikoreshe wenda mu masaya nimugoroba ariko icyo gihe nturya cyangwa ukarya uturyo dukeye wanyoye icyo kinyobwa noneho nturi urye cyangwa urye uturyo dukeye byibura 2 mu cyumweru cyangwa 4 mu cyumweru izo 4 mu cyumweru zikurikirwa no kurya ibiryo biringaniye bitari byinshi bitarimo amavuta cyangwa bikeye ukabigabanya uramutse udafite blender noneho rero ushobora gufata ya papayi na ya nanasi ukabikatira hamwe ukabirye kuko bikonje urenzeho kagakombe ka cyacyayi cya biscuits cyo kirabara akazi yaze gishyushye ku rugero rwiza noneho numara kubirya utyo ushobora kubirarira nta kindi uriye cyangwa nyuma ukarya uturyo dukeya turindaniye turi mu rugero rwiza mbese ukabona nawe ntuhaze ariko urariye urumva wari ipapayi wari inanasi nta kibazo gihari ntabwo ari ngombwa buri gihe ngo abantu barye inda yuzure oya nubwo wariye kandi uriye neza ibiri bugufashe kugabanya bya binure byo kunda kuringaniza ya magaze yo mumara ndetse no gutuma rwa ruhu rwongera kuba neza rukifata inda ikagabanuka hano hari ibindi bintu byo kwitabwaho mu kugabanya ibiro uko ariko kose kibanze ni ukugabanya amagaburo ufata amagaburo hari igihe umuntu ujya kubona ukabona sayina ari kurya saa sita ari kurya saa cyenda ari kurya nimugoroba yariye hanyuma ibyo byongera imbaraga nyinshi mu mubiri kandi wenda zitanakoreshejwe bitewe n'uko akazi kuba inshuro nyinshi usanga ari ukwicara mu modoka ari ukwicara mu biro ari ukwicara ahantu kugira ngo ubone akazi katuma umuntu abira ibyuya amasaha menshi biragoye rero aho bisaba kugabanya imbaraga n'ingufu umuntu ashyira mu mubiri ukavuga ko ari amagaburo 2 ntarengwa hagati ntihagira akantu kamwe ushyiramo usibye amazi icya 2 ni ukwibanda ku biribwa bigabanya ibinure twabivuze aho ni imboga n'imbuto ushobora no gufata nka cashew arangiza ukayivanga na apple ngo ni pome ukabishyira mu kaburenda ukabisya wamara kubisya ukajya unywa ukunda kubikoresha bene ibyo bigabanya ibinure ushobora no kubirya utabiseye 3 ni ugukoresha ibiribwa birinda constipation imboga n'imbuto ndetse na chia water amazi ya chia seed birafasha 4 ni ukwirinda imyuka myinshi mu mara aha wakoresha ibyayi nka ginger na turmeric ndetse na teyi 5 ni ugusora amazi mu ngingo ibiribwa bisora amazi mu ngingo harimo nka celery watermelon ndetse na persil ibi uzagerageze kubishyira mu bikorwa kandi urya 2 ku munsi 7 ureka ibikomoka ku matungo kuko byongera ibidakenewe byinshi mu mubiri 8 wirinda kurya nijoro kuko ugiye kurya ibitari bukoreshwe kandi ugiye guhita uryama ndetse binagora n'igifu bikarushya n'umwijima 9 ugakora siporo 10 kurinda stress ibyo bishobora ni inama zishobora kugufasha kugabanya ibiro uko wapima rero ko ufite ibiro byinshi cyangwa se bikuremereye biroroshye icyambere ni ukureba niba uko ibiro biri kugenda byiyongera cyane ariko n'imbaraga zawe zisanzwe ziri kwiyongera ikindi n'ubuzima bwiza bukaba buri kwiyongera birabujijwe kongera ibiro wa ukibyongera ukumva utangiye kujya urwara ukibyongera ukumva agasozi watereraga ntago kigaterera urugendo wakoraga ntukirukora ibyo aba ari ingorane ku mubiri ntabwo aba ari igisubizo igisubizo ni uko ibiro bijyanirana n'ubuzima bwiza ibiro bikajyanirana n'imbaraga z'umubiri wenda nk'urugero abadoresa bari gukura iyo ubonye ari kongera ibiro ubona n'ibibaraga biri kwiyongera ariko niba ufite imyaka 30-40 ukabona ibiro bitangiye kwiyongera body mass index itangiye kuba ndende cyo kiba ari ikibazo kuko indwara z'umutima ziba zigiye kuza imitsi iba igiye kurwara impyiko ziba zigiye kuremba umwijima uba ugiye kuruha amara bagiye kurwara amagufa bagiye kumungwa aho rero twari turi kugabanya
inda. Noneho uburyo bwa kabiri ni ukugabanya ibiro muri rusange. Nubwo na buriya buryo nubishyira mu bikorwa uzasanga ibiro byaringaniye. Nta n'impamvu rega yo kuvuga ngo inda ngikibuno oya, gira ibiro biri kuri gahunda. Wewe gushaka ngo hamwe hagabanuke handi habe haretse oya, ibiro niba ari kuri gahunda nzima ikwiye kuba ari kuri gahunda nzima tutitaye ngo nahangaha cyangwa se nahangaha. Uburyo bwa kabiri noneho ni ugushyira kuri gahunda ibiro. Dore uburyo ushobora kwifashisha ibiko bine bya chia seed, ibiko bitandatu by'umutobe w'indimu ndetse litiro imwe y'amazi. Inika chia seed iminota 30 mu mazi kugira ngo ururenda rwayo ruze rusoke hanze, noneho ubishyire muri blender ubisye ukamuriremo indimu ibiko nyine bitandatu. Udafite na blender ushobora kubikoresha ukubimeze nta kibazo utiriwe ubisya. Umwe gatatu ku munsi ushobora no kubikora utabiseye, rimwe mu cyumweru ushobora ibyo kubikora nturye mu gihe ufite ibiro by'indengarugero, cyangwa se ukabikora rimwe mu gitondo rindi saa sita rindi nimugoroba, ariko nimugoroba ukarya ibiryo bikeya. Ibyo byagufasha gushyira ibiro kuri gahunda. Ushobora no kujya ubikora kabiri mu cyumweru, gitondo ku manywa nimugoroba, n'ejo ukabikora mu gitondo ku manywa nimugoroba, ariko ku mugoroba ukarya ibiryo bikeye. Ibyo byagufasha gushyira ibiro kuri gahunda, ariko icyitonderwa wubashye wanubahirije za nama zavuzwe hambere ku bijyanye no kugabanya inda. Na hano biratureba kugira ngo ibinure bye kwiyongera, amagaze yo mumara ye kuba menshi cyane, imyanda ye kuzerera mu maraso ari myinshi cyane, umwijima wo kuruha ngo ubike ibinure byinshi cyane. Impamvu chia seed zishyirwa mu mazi hanyuma zikamaramo n'igihe runaka nuko icya mbere chia seed zishyize mu mazi zinywa amazi ashobora kungana n'inshuro 10 uko zingana. Wabisoma kuri page 178 Healthy Juices. Ibyo rero bituma haboneka ururenda, ibyo bita soluble fibers. Ruriya rurenda rusohoka biriya bintu bisa nk'ibinyerera, ni byiza kuko ruriya ni rwo rutuma amaraso ataganzwa n'isukari, rugabanya isukari, rukagabanya urugimbu ndetse rutuma na apeti yiyongera. Buriya chia seed zituma apeti yiyongera hanyuma umuntu ntaje abura ipfa ryo kurya. Ngaho nawe gerageza ushyire mu bikorwa amahame yo kwirinda n'ay'ubuzima, n'inama nyinshi zigiye zitandukanye bizagufasha kandi ibiro bizajya kuri gahunda. Wisange nawe agasozi watereraga mbere, noneho n'uyu mwanya ushobora kugaterera. Imana ibarinde, gira ubuzima.